burumwe hano ashaka ibinyoni reka ama blague niwanga uzacyereka amawesi sindi kadage vuga bakongere hennesy nijyewe nawe irijoro ndakoma emessy ayo mataye yagize abantu inzanga musika cyomvura mawe impa gashinge nguhe kubicwa ndiho nibyadanje takiyo yapanzi cyova mu bintazi de kudufinga ngibi byawe abori tubori ubundi ngukore buryake yakobo doya kubisisa aricyo ngwina fande today in this opa imashini iri fresh cyane ubundi ukambaki kutari kuma ku buryo tujyane mu mazi ndaguha tikiye ibyo ndiho nibyadanje takiyo yapanzi ubundi ukambaki kutari kuma ku buryo tujyane mu mazi ndaguha tikiye ibyo ndiho nibyadanje takiyo yapanzi ituma njya gutura imusozi mfite amakesi y'ubucaki nka powa z'ibimoki dukore si umwazi wabyo ajye ku musozi wagize imana wifite iyi ntego iri mu mugozi ukize ubaraga tumbana manu ujyaga kari n'iby'amahirwe menshi nyafatira na mukavuyo z'imyaka taradena umanurire hako kari ni wowe wanjye wampaye mode z'ubu byose na ana uri kumva biribo uti uri kumurera shomuru dusa ha oya sinkubipa no kumuranda za kumena amazi kwiyivu ubundi ukambaki kutari kuma ku buryo tujyane mu mazi ndaguha tikiye ibyo ndiho nibyadanje takiyo yapanzi ubundi ukambaki kutari kuma ku buryo tujyane mu mazi ndaguha tikiye ibyo ndiho nibyadanje takiyo yapanzi